Indirimbo ni Kuliko Jana, ni ya Sauti Sol. Ikomeze ibashimishe cyane. Sauti Sol nibo bakatugejejeho. Bwana ni Mwokozi wangu, Yesu ni umucunguzi wanjye, tena ni kiongozi wangu, ndetse n'umuyobozi wanjye. Ananipenda Arankunda leo uyu munsi kuliko jana. kurusha ejo hashize. Baraka zake hazikwisha. Imigisha ye ntirangira. Si kama binadamu abadilika. Arahindura, ntabwo ari nk'abantu. Ananipenda Arankunda leo uyu munsi kuliko jana. kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Yesu unipenda Yesu arankunda uyu munsi kuliko jana. kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Yesu unipenda Yesu arankunda uyu munsi kuliko jana. kurusha ejo hashize. Sinakuomba Mungu Ndagusenga Nyagasani uwasamehe, ngo ubababarire. Wangalijua jinsi Yaba bari bazi uko unkunda, ntago bakankomereye. Na maadui wangu Ndetse n'abanzi banjye ninawaomba ndabasabira ngo babeho igihe kirekire, maisha marefu, kugira ngo bazabone umpa umugisha. Ujue binadamu Abantu ni watu wa ajabu, baratungurana. Walimkana Yesu. Bihakanye Yesu inshuro eshatu mbere y'uko isake ibika. Ujue binadamu Abantu ndetse ni watu wa baratungurana. Walimsulubisha Yesu Babambye Yesu Mesiya bila kusita. nta kuzuyaza. Oh, na Oh. Bwana ni Mwokozi wangu, Yesu ni umucunguzi wanjye, tena ni kiongozi wangu, ndetse n'umuyobozi wanjye. Ananipenda Arankunda uyu munsi sana, kurusha ejo hashize. Baraka zake hazikwisha. Imigisha ye ntirangira. Kama binadamu Arahindura, ntago ari nk'abantu. Ananipenda Arankunda uyu munsi jana, kurusha ejo hashize. Kuliko jana, Kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Yesu unipende Yesu arankunda uyu munsi kurusha ejo hashize. Kuliko jana, Kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Yesu unipende Yesu arankunda uyu munsi kurusha ejo hashize. Niwe nishingikirijeho mu rupfu ndetse no mu burwayi, niwe nishingikirijeho. Ikintu icyo ari cyo cyose cyambangamira ngo singere mu ijuru, ndabizi uzagikuraho ku bwanjye. Niwe nishingikirijeho mu rupfu ndetse no mu burwayi, niwe nishingikirijeho. Ikintu icyo ari cyo cyose cyambangamira ngo sinzagere mu ijuru, uzagikuraho ku bwanjye. Niwe nishingikirijeho mu rupfu ndetse no mu burwayi, niwe nishingikirijeho. Ikintu icyo ari cyo cyose cyanyitambika ngo sinzagere mu ijuru, uzagikuraho ku bwanjye. Niwe nishingikirijeho mu rupfu ndetse no mu burwayi, niwe nishingikirijeho. Ikintu icyo ari cyo cyose cyanyitambika ngo sinzagere mu ijuru, ndabizi uzagikuraho ku bwanjye. Bwana ni Mwokozi wangu, Yesu ni umucunguzi wanjye, tena ni kiongozi wangu, ndetse ni umuyobozi wanjye. Ananipenda Arankunda uyu munsi kurusha ejo hashize. Baraka zake hazikwisha. Imigisha ye ntirangira. Kama binadamu abadilika. Arahindura, ntago ari nk'abantu. Ananipenda Arankunda uyu munsi kurusha ejo hashize. kuliko jana, Kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Yesu nipende Yesu arankunda uyu munsi kurusha ejo hashize. Kuliko jana, Kurusha ejo hashize. Kuliko jana. Kurusha ejo hashize. Yesu nipende Yesu arankunda uyu munsi kurusha ejo hashize. Niwe nishingikirijeho mu rupfu ndetse no mu burwayi, niwe nishingikirijeho. Ikintu icyo ari cyo cyose cyanyitambika ngo sinzagere mu ijuru, uzagikuraho ku bwanjye. Niwe nishingikirijeho mu rupfu ndetse no mu burwayi, niwe nishingikirijeho. Ikintu icyo ari cyo cyose cyanyitambika ngo sinzagere mu ijuru, uzagikuraho ku bwanjye. Bwana ni Mwokozi wangu, Yesu ni umucunguzi wanjye, tena ni kiongozi wangu, ndetse n'umuyobozi wanjye. Ananipenda Arankunda uyu munsi kuliko jana, kurusha ejo hashize. Baraka zake hazikwisha. Imigisha ye ntirangira. Si kama binadamu Arahindura, ntago ari nk'abantu. Ananipenda Arankunda leo uyu munsi kuliko jana. kurusha ejo hashize.